nuru mama rupima nk'ibiro nka 90%. Ariko njye mpima ibiro 40. Ariko kuri karakaze. Ahubwo bureze inama namugira nakunde uwo mukobwa yateye. Umwana avuke burya umwana ni umumarayika. Umwana namukavu avutse bureze azabona n'imigisha. Ahubwo ntareke wa mama mufite amafaranga nanjye nk'umusaza nka nzovu amundekere. Bureze njye wakuma. Sha ndimo kubivuga imbere y'ikamera. Suri. Abaye ngando. Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherera hose. Nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora byose, kandi ko Imana ikomeje kubana namwe muri byose mukora. Nkomeje gusuza mwe mukomeje gukurikira ibiganiro byacu. Harimo abantu benshi, harimo ba Lisa, harimo ba mama Neira n'abandi benshi benshi mujye mutandukanye munyereka ko mukurikirana ibiganiro ngenda mbagezaho umunsi ku munsi. Ndabashimiye cyane, Imana ijye ibaha umugisha, kandi ntimukajye mubura amamega yo kugura kugira ngo mubashe kubukurikira ibiganiro byacu tugenda dukora n'Imana igiye bafashamo. Nk'ibisanzwe rero ishiyo boy Tupac channel ni yandi ni All TV. Nkuko mubibona kuri screen zanyu turi kumwe n'umuntu w'icyamamare. Icyamamare cyane. Ngira ngo abantu benshi baramuzi ariko wenda batamuzi. Tugwaye kaze kuri kamera za All TV. Urakoze. Kuba umpaye umwanya. Kanibwire abakunzi banjye ko ari nabeshi cyane kuri isi ya rurema. Haba hano mu Rwanda hari amajyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba, iburasirazuba. Yego. Cyane cyane no muri ibi biyaga bigari cyacyabwo ndabwira abarundi, ndabwira abatanzania, ndabwira abagande, abo bose baradukurikirana. Cyane cyane n'abari hehe muri Amerika, muri Australia, muri Canada hose baradukunda rwose cyane. Ku mazina yanjye uko bisanzwe nitwa Abahizi Venuste, ariko abantu benshi bamenye mu izina bita Nzovu. Yego. Nzovu ni izina twiswe dukina ya filime bita Harina Kubaho. Ndi kumwe na ba Kanyombya, ba Nyagahene, ba Nyirakimunyo, ba Nyirankende, ba Nyinambogo. Mbese urebye ni twebwe mfura muri sinema nyarwanda cyane, kuko iyo filime twayikinye muri 2006 isohoka muri 2007. Urumva umwana wavutse icyo gihe afite imyaka 10 hafi n'itanu n'itandatu. Urumva ni umugabo, sibyo? Nza kongera kwamamara muri filime bita Maitre Nzovu yabicika bigacika, kuko icyo gihe twakinaga za filime bitari na Kubaho. Abantu bavuga ngo ni amakinamico. Ariko ubwo duhita dukina filime none bita ngo filime, bamwe biboneraga ngo Nzovu ari Maitre Nzovu ari izamukiye, ijuru rirafungutse ngo arongeye aramanutse, inkuba zigakubita, amateleviziyo akazima akagira gute, nkakubitwa nkagira gute. Ariko muri ya filime nari meze nka debande, ninjye filime yari yubakiyeho yitwa Maitre Nzovu, ntabwo nakubitwaga cyane. Iyo urebye iyo filime ninjye umuntu wakubise ikivejuru. Ba Satani barakubiswe, n'abandi bose barakubitwa, ariko ngenda kiboha nyatsaho umuriro kabisa. Ubwo noneho nanone hari indi filime nshyashya ndimo gukina nitwa Inspector Simba. Inspector Simba sibyo nyumva ariko, kuko iyo filime nkina ndi umupolisi w'inyenyeri eshatu, nyobora brigade, nyobora sitasiyo ya polisi. Cyane cyane iyo filime irimo inyigisho. Urabona hano mu Rwanda hateye ibintu, ibisambo bikiba bigashikuza abadamu amashakoshi bikabatwara amatelefoni. Icyo gihe rero iyo ndi mu kazi, iyo nkubitaye n'umukobwa wibwe igihe telefoni, ndamutabara nkagerageza gufata bya bisambo nkamugaruriza ibyo habimushyiki. Ubwo rero niyo mazina yanjye Nzovu, niwe Maitre Nzovu, ni nawe Inspector Simba. Ubwo ni n'andi mazina, ariko ubwo mvuze ya mazina y'ingenzi atatu yakunzwe muri filime nyarwanda. Yego. Bakunzi ba TV mwabyumvise rero, umuntu turi kuganira ni umuntu ufite ibigwi bihambaye birenze cyane cyane nk'uko amaze kubivuga, ubugenzi no ku mafilime, kuko nk'uko abivuze ni nkabo ari bo mfura koko.
ya sinema nyarwanda y'ibintu byabaye mu Rwanda niwe batangiye bakina nibo batumye abantu bakunda filimi muri urwo rwego. Hanyuma rero niwe dufite kuri uyu munsi kuri Kamera Sawa TV. Mushobora kwibaza ngo kubera cyari we dufite kuri uyu munsi byanze bikunze tugira umuntu bitewe n'ukuntu nicyo dushaka kugana kugira ngo nicyo dushaka kubagezaho. Hanyuma rero nzovu gambere na mbere batwaje kwishimira ko turi kumwe tugiye kuganira kandi ugiye kuganiriza n'abakunzi ba channel yacu ya All TV. Twe nk'ibisanzwe nyine no kugerageza guhuza abantu bashaka guhura ufite ikibazo yenda umuntu ashobora ko yaragiranye ikibazo na mugenzi wiwe tukamufasha kubahuza tukabunga ashobora kuba ufite ikibazo ushaka kugira umuntu muhura biteye n'ubijyanye n'urukundo tukabahuza mugahura mukaganira twebwe niyo ntego yacu twifitiye. Hanyuma rero nzovu twihuzamo gakeye ejo bundi twarahuye nubwo twaganiraga nyine nta kamera iriho turaganira umbwira uburyo wabonye ngo mama tujya dukoresha ukundi twana dutoya no gutya na gutya ntabwo atari kuvunda washaje tukabiganiraho ukabivuga n'abantu bose bakabyumva ubundi mu byukuri uri mama mubonye reka ngiyewe utanciye mu ijambo nkubwire yego sinangombwe ikiriya gihe twahuye ariko nanjye mbifite mu mutima yego kuko icano yawe y'ibiganiro nanjye nkunda kwireba yego nararebye rimwe ndayireba ndicara mbona umu mama mwiza w'umu bosi w'inzobe ni ukuri kw'imana amazi yahise yuzura akanwa yesu bega umu mama we bega umudamu mwiza we uzi bibero by'uzi ukuntu afite inzobe nziza naravuze se ubu ndarota gusa ndabwise koko inomero y'uyu mama ko ntayo mfite nazamubonane ariko igitangaje njye ukuntu amubonye nabonye ari wa mama urimo gutereta utwana dutoya sibyo utwana duto twatwana dufite imyaka nka 16 17 18 ntabwise uriya mama atereta utwana dutoya kuki nkanjye metre nzovu w'igisaza gifite imvi zamaze uruhare umutwe no mu bwanwa kuki atanyikundira ndabwise koko icyambe simfite inomero ziwe ngo nzamuhamagare bimwumvishe mubwire ukuntu yava kuri turiya twana tukiri dutoya utwana dutoya uzi ko turiya twana tungana n'utwanjye nabyaye tabizi koko nkanjye w'umusaza w'imyaka nka 50 ninga hafi 60 yaje nanjye nkamuha ibyo mfite byose ariko nkareba ko yanyemera noneho ngize amahirwe nimba nka kwa kuni ngo umutinda rotarya hanyuma rero nzovu ukurikije ukuntu uri mama nyine wamubonye nawe ukavuga ati genda wabonye ari mwiza cyane n'iki kintu wabonye wumva wifuza ko aba aramutse abaye iwawe n'iki kintu cya mbere wamukorera reka nkubwire uriya mama njyewe ibintu bibiri namubonyeho nibyo namugayeho uriya hari ukunenga no kugaya njye uramuma nabonye ari umuntu ugaragara nk'afite amafaranga sibyo agaragara nk'umuntu ufite amafaranga kandi ikindi asa neza ukuntu ateye ukuntu ameze ntiyagakunze gukundana na bariya bana sibyo ikintu mugayi munengaho ni uko yakundanye na bariya bana abantu b'abapapa yega nubwo afite amafaranga ni umukire uriye ariko natwe abasaza nkanjye mfite amafaranga aje nibura nkamwongerera nimba afite miliyoni imwe nkamukubita indi miliyoni imwe ntiyagura nako kavatira azagenda we yavuze ngo abasaza abantu b'abasore nyine babifite twatubaraga twahagopa hahandi nyine abasaza ngo naza mwamufite utubaraga uzi nkatwe abasaza nujya wumva indirimbo cyangwa ngo yewe musaza we ngo ndaguha na za zindi iyo ndebye inyuma ibintu nk'ibyo ngibyo buriya abasaza iyo twashyikiriye rega icya mbere abasaza tuba twariye izo za boyiro turarya tukarya izo mbuto tuba dufite imbaraga rega bariya bana si ubundi barya bavanye amafaranga ko uyambwira amafaranga baba bayakuye he usanga nk'uriya mama ari uyaha bariya abana ntabwo bariya abana ntabwo bayamuha njyewe rero ndamutse nibura
uduhuje ndamutse mubonye ngiye nayamuha abasaza turarekura ese ko namushingira ni iduka aramutse anyemeye uzi naramuka turamutse duhuye akazanyemera yesu we nese tuvuga ko namonye ari umuntu w'umubiga kuko bara bamushobora ko ngiye nese kugira namushobora ariko ikindi ntago ibintu byo kurwana shangiye yanse kamera uko nabonye ameza nuru mama rupima nk'ibiro nka 90% ariko ngiye mpima ibiro 40 ariko kuri karakazi cyana mwataka ariko shangiye nturara mutsanyemere nazamwoza ibirenge sibyo nkamukorera amasaye nkamukandakanda umugongo ariko ibintu byo kurwana umuhungu arangije aravuga ati nago nabana n'uyu nguyu ata urugo rwiwe arigendera nk'uwo muntu wamugira ihe nama urumva ari umusore wanyawushyitse cyangwa ni urumva ari umuntu umeze oya nanone ndagaruka ku mpande ebyiri hari uwo mukobwa na burezi urabona muri iki gihe iyo uteye umukobwa inda urabona abasore b'iki gihe ariko nagutera inda akihakana wa mwana akavuga ati singiye utera inda njyenyine kandi ubwo ugasanga wa mukobwa yaryamanye na Bureze gusa nta wundi muhungu yigeze aho ahubwo Bureze nyuma yabona umwana avutse ntafashe wa mukobwa niyo mpamvu umukobwa yafashe gahunda yo kugera gute yo kumushyira umwana njyewe icyo umukobwa yakoze njyewe ndagishima nkuba yarateruye ibintu avuga ati ngiye ngiye kugenda ku mugabane mutende urabona umugabo Bureze nyimba yarateye inda yamara gutera inda ntafashe uwo mukobwa urabona yagaburiye umuntu iyo yonsa hari ibyisha abakeneye we aracyatwita ntabwo arabyara ntabwo arabyara ni ibintu byagiye kumu yavuga ati ndagiye iwabo ngo baramwirukanye aravuga ati ndagiye ngiye ku muntu wanteye kandi noneho urumva Bureze nawe nyine ntaga mukunda bahuriye mu kabari bakora ibyo bakora uri umunsi wa mbere ariko iyo nda ni ya Bureze ngo ni ya Bureze niko mukobwa mwese Bureze reka nkwe Bureze kuki yababaje uwo mukobwa kuko Bureze kuko inama namugira Bureze kuko aho kugira ngo akuzi ko buriya umukobwa iyo atwite wowe ukamwihakana rero wamutenda uwo mukobwa ashobora no kwiyahura ashobora no kwivanamo sibyo kwivanamo kuvanamo inda
n'umukobwa ashobora gupfa kandi none ya maraso ya wa mukobwa na wa mwana bavanyemo y'amaso ashobora kujya kuri nde kuri Breze ngiye inama nagira Breze nakunda uwo mukobwa yateye inda amufashe umwana avuke ntabwo namara kuvuka banabana cyangwa nubwo batanabana ariko rero wa mwana aho kugira ngo akomeze akurikirane abadamu ba bafite amafaranga beza nafashe wa undi yateye inda inama najya Breze rero aho kugira ngo umukobwa aziyahure buri umuntu atwite ni ibibazo iwabo w'umukobwa baramwirukanye umukobwa kugeza ubu ntafite aho arara sibyo harimo kugenda ari mu bihuru ejo bundi ashaka kuvanamo inda ashaka kwiyahura ahubwo Breze inama namugira nakunde uwo mukobwa yateye umwana avuke burya umwana ni umumarayika umwana namukavu avutse Breze azabona n'imigisha ahubwo ntareke wa mama mufite amafaranga nanjye nk'umusaza nka nzovu amundekere Breze ngiye wakuma ndimo kubivuga imbere y'ikamera sibyo fasha uwo mwana mutoya wamuteye inda agure kuriya mu mama mukuru uri hafi kungana nka nzovu nanjye mukunda shabure na akunze wari tuvire murumva ngiye misengera agahinda agahinda ngize na k'uwo mukobwa Breze yateye inda akanga kumufasha umwana akaba arimo kugenda amene agenda arara aho abonye ejo bundi ashobora kuvanamo iyo nda ejo bundi ashobora kwiyahura amaraso yajya kuri Breze Breze hinduka uve kuri uwo mumama w'umukire nanjye umundekere ugumane n'uwa mukobwa wawe mu ngana wateye wateye ndabiri rw'abaserere ariko umumama umumama nawe nawe mwitwarire nanjye mwitwarire neza Breze yaravuze ati none nawe ku bantu bakuru niho usanga yibanda cyane ngo nibo babe bagira amafaranga nibo bagira gute ubwo kandi nawe urumva ariko kuki Breze ajaraja yagumanye n'uwo yateye inda nase kuki atateye inda wa mumama w'umukire mwiza w'inzobe wasanga atanateri Breze se nase Breze atera inda ahubwo ayitera utwana bangana nanjye uriya mumama uriya mumama ngo nanjye nshobora kumutera inda ubwo urumva noneho sasa rero reka noneho muhamagare ndumva twumva ahantu ageze hanyuma ze noneho ibyifuzo byawe turebe ko byagerwa oya naba nshubijwe imana ishobora byose ndabwupfukamye oya mama bari ukuri ngere kanjye twebwe hano iki umuntu yifuje kuri channel yacu ya Horror TV nicyo tuzatumukora nk'ako kanya kamuhamagare numve uzuramutse ubikoze oya ho umurara wabubaye umunyamakuru wa mbere mu banyamakuru bose babayo nakuranye nabo wabunkorera akantu ariko ntuburire ukanzanira uriya mumama nibo oya niwe ndumvirane mbere y'iri gucamo oya niwe wambwiye kuri bunkorera akantu ndakugura akana nubwo muri iki gihe batakigaba inka nimba nayihiga nkazaguha n'inka ahubwo se rero katitamo kabyara sinakubwira oya murarita karabiroga ko bamwe ngo mukiri yabacu se aya ni yemere ni rwose ni yitabe rwose abatagiye kuntu ntaduhindurire gahunda babari wajya ko ukabona uhamagaye nyina wa mbogo nkabona nyina wa mbogo aje ameze gutya niwe mbonye hano oya ntago nabikora twebwe umukunzi wa halo salama amakuru yari meza neza naguhamagaye twagutegereje umuntu neza washaka kumuhura rwose nawe yagutegereje ugeze hehe yewe ndimo ndazarutana nawe ugiyemo turaninza ndimo ndaza ariko ngiye kubageraho sawa ni hahandi n'ahandi n'ubundi twakoreye ubushize na murundi niho nkunda kuba ndi ndaje mu minota ibiri ndabamageze sawa sante wabyumvise ko ntajya mbegeze ibyo ndabyemera mubonye ushobora kuba ari undi mukobwa unzaniye atari we igihe cyo nzi ni umumama gutya umeze nk'umukire w'inzobe uko namubonye mukora ikiganiro afite n'inyinya nk'iyanya afite n'inyinya niwe rwose niwe
ntago ndi bugutuburire aho minota mike yasari wabona unzane nyina wambuka nyina mvuga uramukunda cyangwa mukaruja nyina mvuga urabanza uramukundaga mu nyina mvuga nawe sana mukundaga seko yari sheri wa kanyombya nge twaraziranaga ari kugongize wabona ari nyina mvuga uje gutya ariko none wahita umukunda ngewe ndamukatira akugo naba ndu umuntu mugufi nkakundana n'umuntu mugufi ngiye nikundira baba mama barebare bafite amatayi gusa na mpimi biro 40 nkakundana nyamba ubwo afite 32 ibaze se ubwo umuyaga waje bajanira cyari umuyaga gusa se ariko buri uri kumwe n'umugwa afite biro byinshi umuyaga watwara ngiyewe nibura agasigara arera abantu Awi bazi umuyaga udutwe twese babana bazaba batura baba impfu ariko ni mvuga ngomba gushaka ko umuntu wa ufite ibiro hagira n'umukobwa untera akazahita akubita ko nge sinjya nkunda kuvanga vanga nge sinzamira nka bira bya bureze akunda umuntu agahita muca inyuma agakunda abandi bana bavu ndabona hamagaye banza hageze eh uwo ni wese eh yaramagaye alo wi karam Kandi wambwiye nari mageze. Eh injira hepfo niho turi njya hepfo urahita tubona. Eh. Uranatebutse byo. Niwe kuko niwe cya. Niwe cyane. Oya. Eh ndabona ngo uri aho gusuri asura sinzovu. Suri. Aba ingano. Oya. Oya. Karibu Karibu. Wowe.